ye YX party ni yo gift impaye baba peti ndi kumwe na T Breezy nabaziranenge abana nabaziranenge yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge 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 yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge nabaziranenge abana nabaziranenge nabaziranenge bagenda mu mugongo ntibagendesha ibirenge ntibagira mukushi umwanzi ubanga aragacana injishi iyo kenyegeza ibisabo nagabe mu rwa gasabo nibo bamama ndetse nibo bagabo bejo hazaza basaza kubagirira neza no kwiteganyiriza kuko nabaziranenge nabaziranenge abana nabaziranenge abana nabaziranenge yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge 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 yewe ndabakunda kuko nabaziranenge abana ndabakunda cyane ntibagira amahane ntiwakumva barwana baryana cyangwa se batungana gusa nubwo mbakunda birumvikana sindusha ba nyina abana murabizi ko ntaryana gusa ndusha ba bandi bo hirya no hino mu byaro bababuza amahoro bakabatesha agaciro babita ibinyendaro kandi ari abaziranenge abana nabaziranenge nabaziranenge abana nabaziranenge yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge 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 yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge abana nubwo tubabona batuje bafata ku mashereka banditse amateka mwibuke Jesus yavuze ko abicisha bugufi bakamera nkabo ijuru ari iryabo basekera abanzi abanzi kuri bo n'abakunzi abaturanyi bacu ntibagira urukundo dore babagize impunzi kubera intambara bahorana amarira banyina bababyara barabibasira YX party iyo mbyitegereje nanjye bintera kurira nuko atemba ajya mu nzira nabaziranenge abana nabaziranenge yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge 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 yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge nabaziranenge abana nabaziranenge yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge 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 yewe ndabakunda kukwa nabaziranenge